Iyi modoka, niba ukunda imodoka ya manuel ya RAV4, iyi modoka ntize kuba yagucika, iri ku giciro kiri hasi cyane. Iyi ni ya modoka ushobora kugura ukerekeza mu burengerazuba cyangwa ukajya mu majyepfo, ahantu haba utuye hose, niyo haba hahanamye gute, iyi modoka irahagenda. Ndatekereza ko meze neza kandi muri amahoro, ababurasha mwese ahantu muherereye hose, abari mu burasirazuba bw'u Rwanda, mu burengerazuba, mu majyepfo, majyaruguru, aba diaspora, abari mu mujyi wa Kigali mwe tubana buri munsi, ndabasuhuje. Muhora mbasabira umugisha n'amahirwe ngo bibane namwe aho mukura, Imana izajye ibakubira. Ntibisanzwe ku mikoro ni Brashari Nigena Emmanuel, uwo ni wenge wewe bakwita ndukurikiye Brashari TV. Aka kanya ukaba ugiye kubona imodoka nziza cyane, imodoka y'agatangaza bita Toyota RAV4 nouveau modèle 2006. Ni imodoka nziza cyane, ni imodoka ya manuel. Nakuzaniye imodoka za automatique, ariko uyu munsi nakuzaniye imodoka ya manuel. Iyi modoka, niba ukunda imodoka ya manuel ya RAV4, iyi modoka ntize kuba yagucika, iri ku giciro kiri hasi cyane. Iyi ni ya modoka ushobora kugura ukerekeza mu burengerazuba cyangwa ukajya mu majyepfo, ahantu haba utuye hose, niyo haba hahanamye gute, iyi modoka irahagenda. Ba bandi bo mu ntara mushaka imodoka nziza zizabagira akamaro, ba bandi bo mu ntara mushaka imodoka nziza z'imisozi, imodoka ushaka kugura ukavuga ati: "Nanjye ahantu ntuye, uko byagenda kose izajya gute, izahazamuka cyangwa izahagenda ntigusaze." Kuko hari imodoka ushobora kuba wagura ukayijyana ahantu utuye ikaba itanahazamuka bitewe n'ukuntu iba imeze. Iyi modoka ni nziza cyane, muvandimwe wanjye, nshuti magara. Tugiye kureba iyi modoka, turaza kwinjira muri salon yayo tuyizenguruke, turaza kujya muri boot, turaza kujya muri moteri, ndaza kwereka ubwiza bw'iyi modoka, turaza gutandukana umeze neza, uhita ufata umwanzuro wo kwigurira iyi modoka. Mwibutsa ko kuri Brasha TV buri munsi twakira imodoka 1000. Mu modoka 1000 twakira buri munsi, ndakeka ko utashobora kuba waburamo imodoka yawe niba ushaka imodoka kugura. Mwibutsa ko kandi guhera ku mafaranga miliyoni 1 y'amanyarwanda kuzamuraho gato cyane ubasha kuba wabona imodoka itazagusaza. Ubwo ugiye kuvanga amafaranga ngo miliyoni 1, 2, yes, bibona muri comment mumpamagara ngo imodoka miliyoni 3 ngo imeze gute, iyanyu imeze gute? Ni imodoka nziza cyane y'agatangaza, ni imodoka ushobora kugura nawe ukavuga ngo ndaguze. Iyo ugura imodoka kuri Brasha TV usaze kugenda unyagirwa n'imvura hato hato, izuba ryakasamutwe. Iyi ni Brasha TV, tutangire tugendane urebe ubwiza bw'imodoka. Twagiye rero sasa, kurikira. Urabona ko namaze kwinjizamo imbere, urabona ukuntu imbere hameze. Reba, reba imodoka, dore utumodoka, ariko uyu mutipe aratwika koko. Namaze kwinjiza muri salon y'iyi modoka, urabibona ko ifite ikintu bita plafond. Ifite plafond nziza. Iyi modoka, reka nkubwize ukuri, urabona ko muri salon yawe hano kuri tableau ukuntu hameze, harasa neza cyane, ntabwo yigeze iturika. Ndetse kuko nkubwize ukuri, iyi modoka nta busembwa ifite na buke. Ntabwo ngo nuza kumva, nuza kumenya igiciro cy'iyi modoka, ikiza kuba cyakuvuna ni uguhita ujya gute? Ni uguhita wishyura iyi modoka, ukavuga ati: "Iyi modoka ndayishyuye neza cyane." Urahita ujya muri banki ubikuza amafaranga, numara kubikuza hanyuma uze wigurire iyi modoka. Buri kimwe cyose cyo kuri iyi modoka ni gishyashya, uri kubibona neza cyane. Aha urakurikira neza, n'ahangaha urabona ukuntu imeze, urabibona neza ukuntu imeze. Urabona ko n'ahangaha hameze neza cyane, urabibona neza. Do agatara kose karaka, urabibona ko kaba kaka kose, urabibona. Do ikindi urabibona, do urabona ko n'ahangaha do n'amatapi yayo ukuntu ameze. Do urabibona, urakurikiye ibintu byose kuri iyi modoka, urabibona. We tanga komande, uduhamagare kuri 0788497423 niba rwose niba iyi modoka wayikunze, cyangwa nuyikunda uhita utanga komande kuri 0788497423, ubundi uduhamagare utubwire ati: "Brasha TV, iyi modoka nayikunze, ndashaka guhita nyishyura ku buryo bwihuse cyane." Uratinda ntayo uri bubone, urarangara gato barayikugurana, barayikugurana. Wowe icyo nkubwira ni uko ugomba kugura iyi modoka ku buryo bwihuse cyane, kandi ukayigura ku buryo bwihuse cyane, kuko nuranga nabwo ngo umwaka wayo ni 2006. Ibaze, ifite contrôle na assurance bizarangira mu kwezi kwa 11 k'uyu mwaka wa 2026. Contrôle na assurance bizarangira mu kwezi kwa kangahe? Mu kwezi kwa 11. Amafaranga ishaka nangahe? Iyi modoka irashaka amafaranga miliyoni 11 z'amanyarwanda. Ibaze, miliyoni 11 z'amanyarwanda. Ni RAV4 manuel. Nawe niba ufite imodoka ugurisha ukaba ushaka amafaranga ku buryo bwihuse cyane, nta hantu ushobora kuba wayigurishiriza usibye kuri Brashar TV. Duhamagare, utange komande, uvuga ati: "Njye mfite imodoka ngurisha, ndashaka amafaranga ku buryo bwihuse cyane." Cyangwa uduhamagare kuri izo nimero, uvuga ati: "Nanjye mfite aya mafaranga, ndashaka kwigura akamodoka, ndashaka kugura imodoka miliyoni 5, ndashaka kugura imodoka miliyoni 6, ndashaka kugura imodoka miliyoni 8, ndashaka kugura imodoka miliyoni 20." Hanyuma yuko tugufasha, mission tuyitunganya ku muvuduko wa 98%. Ntuzigera wicuza cyangwa ngo ubabare kuko wageze kuri Brashar TV. Oya, ntuzigera wicuza cyangwa ubabare kuko wageze kuri Brashar TV. Urayibona neza cyane, iyi modoka ni Uburayi. Niba ushaka imodoka y'Uburayi, RAV4 y'Uburayi, dore ngiyi nayikuzaniye, Nayikuzaniye. Urabona ahangaha muri boot ukuntu hameze, urakurikira neza akantu kose. Do ni imodoka y'Uburayi, ifite buri kimwe. Do urabona ibikoresho byose birimo, amajeke, do urabibona ibintu byose hano, urabona kuba biri ku murongo, amajeke, amasupani. Umva nkubwiza, iyi modoka kuyigura ni ugutoragura, ni ugutoragura. Muzi neza ko izi modoka ziba zigeze muri miliyoni 14, 15, ariko iyi modoka nyirayo yavuze ati: "Ndashaka amafaranga ku buryo bwihuse cyane." Ndabizi neza ko mission itunganya ku muvuduko 98%. Ayizana kuri Brasha TV, ashaka amafaranga ku buryo bwihuse cyane. Iyi modoka no katura turakatura, cyangwa no kopa dushobora kuba twakopa. Niba uri inyangamugayo, niba uri umuntu w'inyangamugayo, iyi modoka ntize ko wowe yagucika. Wowe icyiza nkubwiza ukuri, nuza kubasha kuba wayigeraho, nkubwiza ukuri, ntabwo iza kuba yagucika nuza kubasha kuba wayigeraho. Ariko amafaranga ishaka, reka nkubwize ukuri, aya mafaranga urumva atari make cyane, urumva atari make cyane, miliyoni 11. Ibaze amafaranga miliyoni 11, miliyoni 11 rwose. Iyi modoka uraza kuba wayegukana rwose. Urayibona, do urabibona ukuntu bikurikiye. Ngaho ngwino ubanza urebe, uzenguruka, tubanza tubereke amapine yayo. Do yose yambaye amapine akiri mashya. Ibaze, yambaye amapine aracyari mashya, amapine yayo. Do reba, urakurikira, do iri ryose, do urabibona ukuntu imeze. Do urabibona, urabona ko n'iri pine naryo urabona ko rimeze neza. Urabona aya matara, do ikijyanye n'amatara, amatara yose ni meza, ni mashya. Urabibona, nta byo kuvuga ngo hari ikintu cyaje ngo kigwa ahangaha. Urabona ahangaha ukuntu hameze, do harasa neza cyane. Urabona ko ni imodoka yumutse, isa neza, atari bya imodoka biba bifite umwanda, biba byarenzeho ibyondo. Urabona ko ni imodoka y'umusirimu nyine. Ni bya bindi ukena ukavuga ati: "Nta kindi gishobora kuntabara, reka ngurishe iyi modoka." Nta kindi, iyi modoka ifite ikintu bita ubuzima. Nubasha kuba waba wayigeraho, ukareba uburyo iterera, ukayisuzuma, ikintu ushobora kubanza kuba wamenya kuri iyi modoka, batiri ifite ni nziza. Moteri ni nziza. Ibyo kuvuga ngo mfite umuntu ndebera, nushaka uzane abantu babiri bakurebere, ariko iyi modoka nta kintu na kimwe ushobora kuba wayigaya. Reka tugende tujye muri moteri naho mpakwereke, nkwereke muri moteri ukuntu hameze, urebe ukuntu hasa neza cyane. Ngaho kurikira, urabona harimo ya moteri mukunda cyane, za moteri nziza bita VVTi, urayibona? Reba nk'iyi moteri irimo do ni VVTi, urayibona? Reba batiri, urayibona ukuntu imeze do, nta kajagari na gake ifite do. Urabona ko harasa neza cyane do, urayibona do. Byo kuvuga ngo urabona ngo nashatse imodoka yo kugura ngo ndayibura, washatse imodoka yo kugura yibura gute se? Byaciye mu zihe nzira? Kandi Burashari TV ihari? Ngo nashatse imodoka yo kugura ngo ndayibura. Mike, ngwino ubanze ubereke n'ahangaha, barenze barebe ukuntu hano hameze. Urayibona neza cyane, urabona ukuntu hano hasa naho do. Aha iyo ugize gutya kano gatara gahita kaka, urabibona ko ugize gutya agatara karaka iyo ufunguye ino mirror. Wakongera ugafunga gutya, urayibona aha aho kakaka. Plafond yo urayibona. Nabwo ngo iyi ni RAV4 nziza cyane, RAV4 manuel nziza cyane, umwaka ni 2006, ku mafaranga miliyoni 11 z'amanyarwanda. Reba, reba imodoka, dore utumodoka. Ariko iyi modoka, reka nkubwize ukuri, iyi modoka ni nziza cyane, iyi modoka ni nshya, iyi modoka ni nshyashya, iyi modoka ifite ubushyashya, iyi modoka, reba, reba, reba. Ariko iyi modoka wayibonye, wayitegereje, wayibonye, wayitegereje. Iyi modoka, reka nkubwize ukuri, iyi modoka nugira amahirwe yo kubasha kuba wayigeraho, ntabwo wayisiga. Wayisiga gute se? Imodoka nk'iza manuel ubundi ntabwo zipfa kuboneka cyane. Imodoka ifite ubuzima nk'ubu ngubu zisigaye ziboneka gake cyane, inyinshi ziba ari automatique, ariko kugeza uzabone RAV4 nziza ya manuel nk'iyi ngiyi biba bigoye cyane, biba bitangaje cyane, bitangaje cyane. Iyi modoka, reka nkubwize ukuri, ngira ngo n'inzugi, reka tubaze tuwereke n'inzugi ku ruzizi do. Ngaho mva, urazumva do? Urumva, urakurikira do. Aha dushobora no kureba hano hejuru, tukareba ko nta kintu kigeze kiza ngo kikubete aha ngaha. Urabibona do, aho se ni ibati, urabibona? Bereke cameraman, ni ibati irasa neza, urabibona ko ifite ubushya, ubona ko urakurikira do. Ni nziza cyane iyi modoka. Muvandimwe wanjye, nshuti magara, iyi modoka ndayigutuye. Iyi modoka ishobora kuba yaba iyawe, iyi modoka ishobora kuba wayibona nk'impano, ni nk'impano, kuko igiciro iriho kiri hasi cyane. Ubundi izi modoka ziba ziri hejuru ya miliyoni 13, ariko urabona ko iyi modoka twayikatuye, ntako tutagize. Turavuga ati kujya dukora ibintu birangira, turabizi ko mufite amafaranga, mufite gahunda yo kugura imodoka nziza, ibyiza murabizi, muzi ko ibyiza biba kuri Burashari TV. Turavuga ati reka tuyikature, tuyishyire ku mafaranga make, hanyuma ihita igurwa amafaranga miliyoni 11, miliyoni 11. Urabibona? Miliyoni 11. Aha urayibona, dore na hano inzugi za hano ukuntu ziba ziri gukora. Mba ngerageza kugira ngo ngende nkwereka utuntu twose. Moteri wayibonye, ifite moteri nziza, ifite batiri nziza. Dushobora no kumanuka tukareba no hasi, tukareba ko nta mugese ifite. Uramanuka, buriya byose miso tuyitunganya neza, ukabanza ukareba nawe, kugira mbanza nko kurebera nawe, kugira ngo nuzaza uzashyire no kuri force niba ari ngombwa. Ariko ndabanza nkareba hasi nta hantu imena amavuta. Hari ukurugura imodoka ugasanga irimo iramena amavuta. Uramanuka, nanjye nkabanza nkareba ko hameze, harumutse neza, hameze neza. Iyi ni Burashari TV, iyi ni Burashari TV. Ngira ngo imodoka wayibonye, ni RAV4 2006, amafaranga miliyoni 11 z'amanyarwanda. Iyi modoka ndayigutuye. Iyi modoka urarangara gato ntago uri buyisange. Nurangara gato iyi modoka ntago uri busange, wasanga bayiguze. Ukimara kubona iyi modoka umpamagare kuri 0788497423, nizo nimero na kuri screen ya Burashari TV. Reba, reba, ariko iyi moto iparatwika koko. Ndagushimiye twabonye kuri Burashari TV, turi gutereka imodoka ku isoko, RAV4 2006 manuel, ku mafaranga miliyoni 11. z'amanyarwanda. Ni ukuri we twabanye, uri inshuti magara. Icyo umutima ushaka kizabe nk'uko ushaka. Niba utarashaka, ushaka muzabane neza nawe. Niba ukijya kuri Burashari TV akaba ari ubwa mbere, ikintu ugomba gukora ni ugukora subscribe, ugakora share, ugakora like, ugakora comment, kugira ngo imodoka nzajya nteka ku isoko zose uzajye uzibonera ku gihe. Nk'ibisanzwe, kuri mikoro ni Burashari Nigena Emmanuel. Tuzasuta turi gutereka izindi modoka ku isoko. Mpora ngusabira umugisha n'amahirwe ngo bibane nawe aho ukura, Imana izajye igukwira. See you, bye bye, bye bye.